Okay guys, ese nawe bamaze igihe bakubeshya ngo amanota y'ikizamini azasohoka izi saha? Cyangwa se bamwe aba senior 6 bibaza ngo amanota y'ikizamini cya leta azasohokera rimwe n'ay'aba senior 3 ndetse n'aba primaire? Guys, bakuru no muyoboro wa Online 250, urebe ino video kuva itangiye kugeza irangiye, uraza gusobanukirwa neza n'iri tangazo NESA yizaniye. Guys, ngiye kuguha ano makuru ubashe kuyasangiza bagenzi bawe. Niba utarakora subscribe, ndi kugira ngo mubwire ngo iki ni cyo gihe kugira ngo uyikore, ubundi amanota nasohoke nzakwereke uburyo bushyashya NESA yashyizeho bwo kuyareba, kuko buri gihe murabizi NESA ikunda guhindura uburyo barebamo amanota. Guys, ngiye kuguha rino tangazo nawe uhita uryoherereza mugenzi wawe wari ufite ubwoba w'umu senior 6 avuga ngo amanota azasohokera rimwe n'ay'aba primaire. Guys, reka tuze hano kuri X ho gake cyangwa se urubuga rwa Twitter. Nk'uko ubibona, itangazo rimaze iminota 56, natinze kuri waha gusa ariko ntabwo ari cyane. Guys, nk'uko ubibona, NESA niyo yivugiye ngo itangazo rireba gusohora amanota y'ibizamini bya leta bisoza amashuri abanza P6 ndetse n'icyiciro rusange cy'amashuri yisumbuye ndetse n'itangira ry'umwaka w'amashuri 2025 2026. Guys, nusoma hasi ku itangazo hari kuvuga ngo itangazo itariki 17 Kanama 2025, nk'uko mubizi ni uyu munsi. Guys, haravuga ngo Minisiteri y'Uburezi yishimiye kumenyesha abakandida, ababyeyi n'abaturage bose ko amanota y'ibizamini bya leta bisoza amashuri abanza P6 n'ay'icyiciro rusange cyisumbuye cy'amashuri yisumbuye senior 3 umwaka wa 2024 2025 azasohoka ku wa kabiri tariki ya 19 Kanama 2025 saa 9 z'amanywa. Guys, nk'uko mubyumva, amanota azasohoka ni ay'aba senior 6, I mean P6, ndetse n'aba senior 3. Guys, uzaba uhari kuri ino YouTube channel yacu Online 250, tuzakwereka uburyo ki warebamo amanota y'umwana wawe cyangwa se amanota ya grand frère wawe, petit frère wawe cyangwa se undi wese inshuti yawe, nzabikwereka mu buryo bwizewe. Guys, nk'uko mubibona, mushobora kubona ibindi NESA yarengejeho hasi ngo mushobora gukurikirana iki gikorwa munyuze ku rubuga rwa YouTube rwa minisiteri. Uru nguru barutanze ino link, uyikanzeho wazakurikira uburyo ki amanota yasohotse, abana baperforminze babaye aba mbere, uburyo bari kubahemba ababaye aba mbere ku gihugu, ndetse ukamenya na range y'abana batsinzemo. Ibi birareba abarimu cyane cyane abarezi, ukamenya ngo abana ndi kwigisha bari gutsinda mu yihe range? Mbese abana ndi kwigisha, niba nigisha muri primaire, primaire yatsinze kangahe ku ijana? Ikigo cyanjye cyatsinze kangahe ku ijana? Ndetse ukabasha kuba wasobanukirwa neza. Bizaba biri kunyura kuri no YouTube ya NESA yasizeho kuri rino tangazo. Irindi rya gatatu cyangwa se igika cya gatatu kiravuga ngo minisiteri kandi iboneyeho kumenyesha abaturarwanda bose ko umwaka w'amashuri wa 2025 2026 uzatangira ku itariki 8 z'ukwa cyenda 2025. Guys, uri kumva ni ku itariki 8 z'ukwa cyenda 2025. Guys, ndi kugira ngo iri tangazo niba uribonye mu ba mbere nawe ubashe kuba wariha bagenzi bawe bari bafite ubwoba, utagira ngo ni bya bindi bya scam. Uje kuri NESA wahita ubona ko ari NESA yo mu Rwanda ya nyayo, yes, yizewe. Uri kubona itangazo banaripininze nibwo rikigeraho, n'ama comment ariho uragenda uyabona. Guys, ikintu cya mbere ngiye kugusaba ni ugukora subscribe kugira ngo na bagenzi bawe bazabashe kubona ino post mu ba mbere cyangwa se babashe kubona ano manota mu ba mbere. Guys, nzakwereka uburyo bwinshi bwo kureba amanota. Kandi subscribe tubane kuri ino YouTube channel Online 250, tuzakugezaho ibintu by'ubwenge kandi uzadushimira nyuma.